kumva nishimye kuba nyine nisanze ndi uwa mbere mu gihugu. Urumva nta muyobozi nka minisitiri cyangwa umusirikare. Ushaka kuba minisitiri cyangwa umusirikare. Hafi aho. Ibanga ryari ukwizera no gukora cyane kandi tugasenga Imana. I'm a doctor, but doesn't, okay, a medical doctor. It doesn't mean that it will not change. But that's my dream right now at this moment. But it's probably going to change. Mbere ya byose turashima Imana, Imana niyo nkuru kandi Imana nishoboye byose. Ariko dufite n'ibyishimo mu buryo bugaragara kumva yuko mu gihugu cyose umwana wawe wa gatatu ni igitangaza. Ni imirimo ikomeye cyane navuga ngo y'Imana. Igiraneza Lucky Fabrice. Igiraneza Lucky Fabrice. Wigaga hehe? Kuri Pioneer Learning Center. Cyangwa Pioneer School. Yego. Hanyuma noneho uri kwiyumva gute? Kwiyumva gute kuba wasanze uyabaye abandi bana muri primary ukaba ari wowe wabaye uwa mbere mbese? Kumva nishimye kuba nyine nisanze ndi uwa mbere mu gihugu. Kuri Pioneer Learning Center. Cyangwa Pioneer School. Yego. Hanyuma noneho uri kwiyumva gute? Kwiyumva gute kuba wasanze uyabaye abandi bana muri primary ukaba ari wowe wabaye uwa mbere mbese? Kumva nishimye kuba nyine nisanze ndi uwa mbere mu gihugu. Wakoresheje irihe banga se kugira ngo abandi bantu baceho? Sivuga ko nize cyane kubarusha. Nyine njye ko nyine narize nkora bishoboka, ababyeyi baramfasha, ku kigo nabo baramfasha, abarezi, inshuti zanjye nazo tukaba dukorana. Nyine ku bw'amahirwe ndakora nza gutsinda byose n'iby'Imana. Ibanga nakoresheje ni ukwiga nyine cyane mpozaho. Hanyuma noneho ubu ngubu ushaka kuzaba iki? Uracyari mutoya ushaka kuzaba iki? Ubu ngubu uri kwiyumva ibi ngibi ugezeho uri kumva bizagufasha iki? Mu bijyanye n'akazi se ni inkuru? Mu bijyanye n'ubuzima busanzwe n'amasomo ngo hakunda umwana bavuga ngo nzaba iki nzaba iki wowe bamva uzaba iki? Byose murumva nta muyobozi nka minisitiri cyangwa umusirikare. Ushaka kuba minisitiri cyangwa umusirikare. Hafi aho. Hanyuma noneho urabwira icyo abandi bana muri rusange, abandi bana bakiga muri primaire bari inyuma yawe biga n'ahandi hose mu gihugu, urabashishikariza iki kugira ngo bazatere intambwe mu yawe? Si ukuvuga ko bikomeye, ahubwo nibo bakomeye. Nibagerageze bumve ko nyine byose bishoboka, bige cyane, bakore cyane, bakorere hamwe bose nyine bige cyane, nabo batsinda bize cyane kandi babikunze. Murakoze. Nitwa Terimbere Ineza Alia Ange Stevine, nigaga cyangwa ndakiga ku kigo cyitwa Lycée Notre Dame de Cito kiba muri Nyarugenge. Muri aka kanya nyine nkaba ndahangaho barampa interview kubera ko bavuze ko natsinze nyine ndi uwa mbere muri O Level ibizamini bya leta. Oya, nta muntu ujya witega bino bintu. Okay, sinzi niba hari ko ngenge ntabwo njya mbyitega. Uriyumva gute, wabyakiriye gute? Nishimye, birumvikana nyine, that's the first feeling. Urishima nyine bikana ukumva birakurenze. Noneho nyine okay, ndanashima Imana cyane, nshima n'ikigo cyanjye n'ababyeyi banjye cyane, n'abantu bose nyine nagiye mpura nabo. Ibanga ni irihe se? Icyo kibazo cy'ibanga rero nta banga rirenze rihari nyine. Urumva ntabwo wakora ikizamini utize. Nyine narize ndanasenga, ariko n'abandi barize baranasenga nyine. Sinzi ubwo se navuga ko ibanga ari amahirwe, ntabwo mbizi pe. Ariko nyine narize ndanasenga, ubundi nyine ubwoba buranyica ariko ndakomeza ndatuza. Nibyo. Hanyuma noneho nyuma yo gutsinda, nyuma yo kuza muri abana, ukisanga nyine uri uwa mbere, inzozi zihe mbere, ni iki bino bintu bikongereye haba mu cyizere haba imbaraga? Uradusobanurira. Okay, kuba bahamagaye byanyeretse nyine. Okay, ikintu cya mbere byanyeretse ni uko okay, nari mfite ubwoba ko undi mva muri primary nabwo nari natsinze nyine bitagize icyo bitwaye byiza, nishimye ko nyine numva ngo nyine ni kwa kundi nyine ushobora kugira shanse nyine ukaba warasubije the right answers in the right time, ako nyine bya bindi once in nyine utashobora gusubiramo.
rero nyine mfite ubwoba ko nyine ubwo ngo bivuze ndamutse ntongeye ntabigaragaje ubu ngubu nyine yavuze ko nyine ibyara amahirwe gusa nyine n'iki ako ngubu nyine ubwo mbonye uno mwanya nyine bimbwiye ko maybe nyine I can do something great, nyine. Okay, be my courage. Ufite potentials. Okay, yeah, at some point. Ariko nyine nanone bimbwiye ko nyine n'ikigo nigaga hari cyiza. Yego. Okay, utunga nyine okay, buri direct nyine kigagara cyo nuko gender doesn't nyine nagariyo I defining things. Nyine nago uyu munsi cyo kwa natsinze ndumukoga utagatsa tsinda umuhungu nyine biragaraga ko nyine it is not a matter of whether you are a girl or a boy nyine it's a matter yuko nyine wakoze urangije nyine ibindi biharira imana kandi rabikora nibyo nyine namamvu yo kwiheba namamvu yo kubangura umukoga nyine icyo kintu mukikuremo akirikare bitazana babangamira in the future right now I dream to become a doctor but doesn't okay a medical doctor it doesn't mean that it will not change but that's my dream right now at this moment but it's probably going to change ugasanga wenda babongereyeho isaha imwe akaba amasaha ari cyo bibafasha cyane nk'urugero nkanje byamfashije cyane kuko wasangaga muri iyo saha ya nyuma ariho nari nkunze kurangiza ibizamini baduhaye nange ndashaka kubariza akabazo sinzi wenda niba bagenzi bajye bari bakikubajije ariko nge ndibajije mwebwe ibyanye n'ibikoresho biraborohera resource room ku bijyanye n'ibikoresho ntabwo bitworohera kubibona ariko mu bushobozi ikigo gifite kibasha kudushakira abaterankunga n'abafatanyabikorwa bakabidushakira tukabasha kwiga tubikoresheje hanyuma se wenda kwigana n'abandi wenda wowe ufite ubumuga urigana n'abantu wenda batabufite uburyo bw'imyandikire nabonye hari abakoresha utu voice recorder n'iki ntabwo bijya byoroha twe biroroha kuko twebwe icyo ikibazo dufite ni icyo kureba gusa hanyuma iyo nyandiko yacu ikadufasha nitwa Rujoro Mpunzi Felicitane uyu muhungu duhagararanye ni imfura yanjye umuhungu wanjye mukuru imfura none uyu munsi muri kwiyumva gute kuba imfura yanyu ibonetse mu bantu bahembwe uyu munsi na Minisiteri y'Uburezi mbere ya byose turashima imana niyo nkuru kandi imana nishoboye byose ariko dufite n'ibyishimo mu buryo bugaragara kumva yuko mu gihugu cyose umwana wawe wa gatatu ni igitangaza ni imirimo ikomeye cyane navuga ngo y'imana muramwifuriza iki noneho imbere he ni gute mutaranye gukomeza kumufasha mu kumwerekeza muri runo rugendo nk'uko nabikubwiye ari imfura yanjye mwifuriza ibyiza buri gihe mba mbitekereza uko ndyamye ndamutekereza uko nsinziriye ndabitekereza uko ngenda mbitekereza mba numva ejo he haba heza cyane kurushaho uko mubibona ubu ngubu twe turi mu bantu bizera imana rero urugo rwacu ni urunyamahoro na mama we kenshi na kenshi turaborohera mu buryo bwo gukora ikintu kitari ubugande ariko mu buryo bwo gutekereza n'imikorere ukabona yuko bafite ubwisanzure mbona byabigiramo uruhare ntago nta rutoto ariko nabo batubera abana beza inama nabagira cyane cyane buriya umuryango igihe kinini cyane imbaraga zikomeye cyane buriya ni umuryango kenshi nabagira inama yuko bajya bihanganira abana hagaragaye n'amakosa n'iki kandi bakabaha uburenganzira bwo kwiga mu buryo bugaragara hari igihe babashyira mu mirimo myinshi y'urutoto n'iki ugasanga babuze umwanya nabagira inama rero yo kubaha umwanya cyane cyane wo kwiga murakoze namwe atangira mutwibwira murakoze nitwa Bertrand Itegeka abantuye muri karere ka Kamonyi yego hanyuma umwana wanyu yatsinze mu cyiciro cya primaire yego yaje ro kangahe wa kabiri yigaga he muri academy Ruyenzi Green Hills Academy hanyuma mwabyakiriye mute kwisanga umwana wanyu nawe ari mu bahamagaye uyu munsi batsinze twabyakiriye neza kuko dukurikije ko yarasanzwe ari umuhanga ntago byadutunguye cyane ko twari twiteze
ko byibuze mu karere agomba kubamo nk'uwa mbere kuko mu gihe twabashije kumuganiriza amaze gukora ibizamini yatubwiye ko byari byoroshye kandi byari bimeze neza kandi aba yarabonye umwanya wo kwitabwaho agahabwa amasomo akagira no gukurikiranwa cyane bikaduha icyizere ko rero umwanya mwiza agomba kuba ufite mwiteguye mutekomeza kumushyigikira mu rugendo rwo gutsinda no kugera ku byiza yifuza kugeraho imbere mu buzima mwiteguro dufite ni gukomeza kuzuza ibisabwa nk'ababyeyi tukamuha ibyo azakenera mu gihe bibaye ngombwa ko ku ishuri babimutumye nk'uko dusanzwe tubikora hanyuma nubwo ubutumwa mwagenera abandi babyeyi muri rusange muri wo gufasha umwana gutsinda neza ni iki mwabwira abandi babyeyi umunsi ababyeyi bagenzi banjye nabasaba gufata umwanya bagaha umwanya abana bakabasha gusubira mu masomo bakareba ubishoboye agashaka umufasha aho umuwaka baba bamuhaye akabasha kuyikurikirana bakareba ko yakoze neza kugira ngo abashe kugera ku ntego umwana bayifuza murakoze cyane murakoze amazina yanjye nabeza happiness Mary reply yego hanyuma Mary watsindiye hehe wiga hehe uturuka hehe nigaga kuri Fire Girls School Gisozi nturuka mu karere kawe mu ntara y'amajyepfo uri kwimva gute gutsinda kuri uyu munsi ndumva nishimye ntago byari byoroshye ya ibanga ryari rihe kugira ngo uyu munsi uri mu bahembwe ibanga ryari ukwizera no gukora cyane kandi tugasenga Imana ako mbere na mbere tukagira discipline hakurikiye iki rero nyuma yo gutsinda ufite izihe nzozi imbere hawe ubwo natsinze ko byagenda kose baramo amasomo nahisemo ngomba nayo kuyakora cyane kugira ngo nayo nzayatsinde neza ngere ku cyo nifuza urakoze cyane